twongeye kubasuhuza abakuri meje gukurikirana Zawanda TV nkuko maze kubimenyera iyi ni Zawanda TV talk show aho tubatumira umutumirwa kaza akabaganiriza ku buzima muri rusange ku nzira y'ubuzima bwe inama yifuza kubagira bitewe na career cyangwa se field arimo ubwo duherukana rero twari turi kumwe n'umuvandimwe witwa John Lubuye Mwomba Mungu yarema tuganiriza ku rugendo rw'ubuzima bwe atubwira ubuzima anyuzemo urugendo rwe ngira ngo nko mubyibuka ntago ikiganiro cyarangiye bitewe n'igihe ariko mbasezeranya ko nzongera nkamushaka tugakora ikiganiro part 2 akatubwira urugendo rw'ubuzima bwe kugeza ahari no munsi akakanya ariho muri Zambia abakunzi bo bakomeje kuhitubaza muri comment bagumije kuduhatiriza ko twamushaka twongera tukamubona twaganira uyu munsi rero umunsi wageze kubw'amahirwe mwisi tuba turimo dushakisha nyine dushaka ubuzima kubw'amahirwe nongeye kumugwaho birankundira ndamubona ndavuga nti yakomeza akatuganiriza nkuko abakunzi mwari mwabisabye amakuru yanyu John ni meza turakomeye nicyo kingenzi cy'ambere mu buzima iyo umuntu akomeye araho nicyo kingenzi mu buzima abakunzi rero sinzi nimwe mwarakomeje gukurikirana ama comment kuri Zawanda TV bakomeje kwifuza ko mwazakomeza part 2 y'urugendo rwanyu rw'ubuzima nka John cyangwa se nka Rubuye cyangwa nka Mwomba Mungu it depends nuko umuntu abishaka ndumva rero mwakoze kwitabira ubutumire bwacu kuza kongera kuzuganiriza umwanya ni uwanyu merci merci nagarutse you are welcome narabibonye umbe ko kuri Zawanda TV turakwakiriye twe mu izina ry'abafana bacu n'abantu badukurikira ndetse bakurikirana ibiganiro byacu twihuse rero sinzi nimba mwibuka aho urugendo rwari rugeze duherukana muri Kenya bamaze mumaze kujya mu rusengero mutaze exact mu rusengero rwawe turagira ngo mutumenyeshe noneho nyuma y'urwo rusengero cyangwa se y'iryo teraniro mwari murimo ubuzima bwaje kugenda gute hari cyahindutse ese mwaje kwisanga gute muri Zambia ariho muri uno munsi nicyo dushaka kumutuganiriza uno munsi kibazo ubwo ndabyibuka aho twari turi muri Kenya tugiye mu rusengero narwinjiyemo ariko narunzuza kondisiyo zo kuba narubamo so kondisiyo ya mbere yo kurwinjiramo kwari ukuba ugomba kwiyemeza guhindura imyenda usanzwe wambara ukambara imyenda bagutegetse urumva umwenda w'icyubahiro kenshi nk'uko tubizi ni ikoti vest costume ya ikindi ntabwo wakwambara costume hari ukuntu ugaragara tuvuge wenda mu rusengero rwabo ukuntu byaba bimeze wagombaga kuba ugaragaza indi shusho kuruta uko ugaragara hanze so ivest bijyanye n'inyogosho kogoshwa kwari ukogoshwa uruhara ubwo icyo nicyo kintu cyangonze cyane kabisa nibyo byananiye ikoti ryari ryaje naryipimye naryambaye ariko ikintu cyaje kunanira ni ukogoshwa kuko nahise ntekereza ko n'imbaraga za Samson zari mu musatsi ubwo niyumvishije nakuriye story ya Samson na Delira numva ko hari ikintu cyanjye kigiye kugenda kandi umusatsi wanjye ku buryo noneho wumve ko nari nemerewe kogoshwa ariko sinari nzi ngo umusatsi exacte murajya hehe okay aho ngaho yes. Ndakumvise yeah obo. So nukuva ngo ntago wemerewe kujya kwiyogoshesha mu yindi salon de coiffure niho bagomba kukogosha yeah bafite salon yabo kandi ntago uzamenya aho umusatsi uzajya oya ntago ibyo kabone nubwo wabimenya bashobora kukogosha ukagenda ko bakogoshe ariko umusatsi kubera iki se batemeraga ko wajya kwiyogoshesha hano hano salon yes ubwo icyo iyo kondisiyo yarangonze nababwiye ko mbere yaho nahabwaga promotion buri munsi ku kazi bitewe n'icyo kintu nari namaze kwiyemeza ko ngiye kukijyamo ubwo maze kwanga kogoshwa haje ko ibintu bimwe na bimwe bifungwa urumva ubuzima bwa butangiye kwinjira ubwo abantu babyibuka neza muri 2016
2016 ijyana muri 2017 hari harimo amatora muri Kenya. So byari bigoye cyane kuba babona imodoka ikuvana muri Kenya ikuzane ikugeze I Kigali ikuzane mu Rwanda. Urwo rugamba naruciyemo rero maze kwanga ko banyogosha nahise niyumvira ko ngomba gutoroka nkagenda nkava muri ibyo bintu. Ariko nta wakwirukanye. Na wanyirukanye gusa nahuye n'umumama duhura mu nzira gutya ngiye ku ka boutique. Arambwira ati wa mwana we maze igihe kinini ndi hakurya hari ahantu hari umusozi hakurya yacu ndi mwarirashyamba Imana yakunumye ariko sinabasha kugusobanukirwa neza ariko ndabona isura Imana yanumye ari wowe. Arambwira ati Imana igufiteho umugambi shaka ukuntu wava mu maboko y'abanzi badashaka kutera imbere. Ubwo uwo mwanya iyo distance yo kuva aho ngaho kujya kuri noza kuri boutique duhuye nawe nahise mfata nahise nkonfirma ndavuga ati nubundi bya bindi mu mutwe reka nzahantu nabwo nta buzima nzahabona nubundi. Nibwo nafashe umwanzuro wo kuvuga ngiye gutega nabwo nago byari byoroshye kuko naberetse ko mari ariko namaze gufunga ibyanjye mpamagara taxi voiture ingeza mu ahantu mu mujyi ko mfite udufaranga dukeya nyine muri icyo gihe urumva nimba nari ndi guhabwa promotion hari amafaranga make nari ndi gusigarana. Ubwo nateze taxi voiture ingeza mu mujyi nsanga imodoka zose ziza mu Rwanda ntabwo zikiri kuza ahubwo hari ziri kuza Kampala. Ubwo byasabaga gutega nkagera Kampala nkazongera gutega nza mu Rwanda. Byarakozwe nateze imodoka ariko icyo gihe gutega imodoka byari double ibiciro byari byahindutse. Ntega imodoka ya nijoro turaza tugera ku mupaka tugeze ku mupaka nanone bite n'ukuntu ninjiyemo nabi byarongeye biragorana kugira nsohoke. Imodoka ya mbere nazanye nayo siyo yangejeje Kampala aho mu gihe nari nyiri kunegosiya ku mupaka urumva nari namaze kumenya ururimi neza rwo muri Kenya ubucakura bwawo nari maze kubumenya kuganira nabo ntabwo byari kungora. Nyiri kunegosiya imodoka ntabwo igitegereza birenze kuko yo muri modoka barabwira ngo iminota itanu. Ubwo nyuma y'iminota itanu baba bagiye kandi ntabwo bategereza ngo basizemo iki bo bizera ko nugera kuri ofisi yabo ibintu urabihasanga. So amafaranga nari nasigaranye havuyeho tiki kwa kundi uvuga ati amafaranga ningera ahantu ngiye mu rugo azamfasha akantu runaka ukayashyira wenda umwe mu ipantaro ugashyira mu bagi noneho ugafata andi make yuritwaza mu rugendo ukayashyira mu mufuka. So imodoka muri iryo joro yaragiye iransiga insiga ku mupaka ndi kunegosiya itwara igikapu urumva hari harimo imyenda n'ayo mafaranga. No, nateze indi yakabi maze kurangiza kunegosiya nasanze imodoka igiye ubwo negikurikiyeho ariko nageze Kampala bambwira ko yahageze ntiyahatindiye itikomeza ijya Sudani. So ntabwo igikapu cyanjye bagiye twaracekinze mu bintu basize aho ngaho igikapu cyanjye ntabwo nacyasanze. Urumva uko byagenda kose ya mafaranga yongeye yari kwisubiza aho yavuye kuko n'ubundi nari nayabonye mu nzira zitari nzima. Ubwo buzima nabubayemo ngeze muri Kampala nyine nsanze igikapu bagitwaye ariko nkaba ndi wa muntu utajya ugira ibintu intambara nge nizera ikiri imbere ntabwo njya nizera ikibaye uwo mwanya. Ubwo baragitwaye mpita mpindura umuvuno ni ugutaha nyine. Nega ya Trinity iranza ningeze I Kigali. Ubwo nageze I Kigali nasubiye n'ubundi muri bwa buzima nari mvuyemo bw'igikwafero. Ubukwafero rero nabwo nabo bayemo igihe kirekire mvuye muri Kenya hari adres cyari kugira ngo nongere nisange muri system. Utarajye kure John hari mind cyangwa se mindset reka mbyite gutyo irimo abantu ku muntu uvuye hanze y'igihugu isufike no uvuye hanze y'igihugu byanga kundi ngo bagaruka kuri umuntu utandukanye ngomba kugaruka kuri umuntu ufite improvement ko nicyo waragiye kureba. Wiyakiriye ute muri bagenzi bawe wasanze Kigali wari warasize mu gihe wari umaze muri Kenya wiyakiriye cyangwa se bo bakwakiriye gute nyuma yo kubona ko ugarutse urumva kamemo wagarutse
wagarutse ikigaro utari wa muntu wahindutse wagarutse nkuko ari wahavuye wahavuye nta mafaranga ufite même si ke ugarutse n'undi ntayo ufite sinzi abantu bakwakiriye gute cyangwa se wewe uyakiriye ute ku ruhande rwanjye kubera ko nayo nza ahantu mvuye n'ibyambayeho uko byagenda kose nagombaga kwiyakira ariko ku ruhande rw'abajama banjye nari nasize nyine bazi ko nagiye hana navuye mu gihugu umva ko nateye indi ntambwe bo ntago bari kubyakira direct kandi nanone sinari kubakuramo icyo bari gutekereza gusa cyabayeho ntabwo nabahishe pe story yanjye ntabwo nayibahishe arababwiye mbabwiza ukuri so umuntu w'imacu wahita byumva yes na muntu wifuza kuba yaravuye havuye ugera hano no ugaruka uko wagiye ntabwo ibyo bintu tubyifuza ariko imana ni imenya urugendo rw'umuntu kandi nabo bantu batekereza gutyo bumva ko umuntu aho yagiye ari hanze ashobora kugaruka hari ikintu cyahindutse bajye batekereza ku kintu kimwe kuri experience twebwe wenda dukunda kugenda ntabwo dutekereza cyane turabyifuza tuba tubishaka kugira ngo nitugaruka tugeze aho twavuye tugira icyo tuhageza gitandukanye n'ukuntu twahavuye ariko ikintu cya mbere numva ko ari cyo cyakagombye kugira abandi bose bakagombye kureba ese wa muntu uko yagiye imyumvire yari afite arayigarukanye ushobora kutazana ikintu runaka ariko ukazana iterambere ukazana na experience yeah, yes yes yeah. Kuko inzira tunyuramo ushobora guhura ni ibintu bishobora kuba byatuma icyo wazanye utagishitse yes birashoboka cyane yes, ariko wa mutwe wawe cyane ko kenshi harimo no kunyura mu nzira zitari yes zitari direct zuri birazwi nkatwa abakongomani wabona umukongomani hari abakongomani ijana wabonamo babiri bafite passport yes bafite ibyangombwa byuzuye niko tubayeho ni ibintu bizwi so na bo kubyakira nago byari byoroshye ariko byageze aho ndabyakira nabo baranabyakira ndanabashimira bambaye hafi nago byagoranye gusa aho muri salon nageze narakoze nabwo nahatinze pe ndashima imana ko hari ukundi kuntu nahise hindura ubuzima bwanjye ntabwo natinze muri salon nahise mbona akazi muri uma industry hari abantu babizi twakoranye wenda bazareba ikiganiro barahari twakoze muri factory yitwa Neza twakora made in Rwanda nahuye n'umumama w'umunyaturikiya tubasha kuganira asanga hari icyo namufasha tukatera imbere ubwo wenda nubwo twahavuye kontra irangiye yacu twadufitanye niyiwe yari irangiye so ntago twatandukanye nabi gusa habayeho kurangiza ahindura imikorere ndumva yaragiye gukorera muri Zimbabwe yes ubwo urumva mu Rwanda ntago nahise mba mu buzima bubi ahubwo wenda urugendo rwo kuva mu Rwanda gutekereza konje muri Zambia iyo kontra irangiye yes kontra irangiye numvise ko nshobora gutaha ava i Kigali nkasubira muri Congo ariko kugaruka muri Congo ntabwo nari mbizi ijana ku ijana ko nje muri Zambia ahubwo nari nzi ko naragiye experience yo ndayifite yo kugenda naragiye ibyo ntaboneye mu mahanga ngiye kubishakira noneho mu rugo nubake mbe umugabo nsa n'umugore nicare ngire umuryango nanjye ubwo navuye mu Rwanda erekeza muri Congo ni mu rugo nari ngiye ariko urumva imigambi nari mfite nyine nari ngiye kubaka mbe umugabo bro ariko burya imyumvire y'abasore buri musore wese mba numva ko atekereza ejo hazaza narahageze noneho babandi nasize baba peti nasize b'inshuti zanjye nasanze hari urwego bagezeho ndavuga ni noneho ahangaha ngomba kuhagera nanjye noneho muri Congo nkaba mfite data wacu ni umusirikare ni umuntu ukomeye hari amwakira gihugu especially muri Nord Kivu big salute hein colonel n'umukoloneli yitwa Zaire kabisa narahageze aranyakira ni n'umuntu wankundaga bya hatari ubwo
so ubuzima bwo muri Kongo saa samageze bwo noneho nife iyo histoire niyo niyo abantu bifuza kumenya cyane niyo niyitera imbaraga abantu mu gukorere ibyo bitera imbaraga abantu mu mizamukire mu buzima kuko mu sinzi uburyo nabivuga tubaho tugendeye ku birenge by'abatubanjirije cyangwa se turebeye kubanyuze mu byo turi kunyuramo umucuruzi ucuruza no munsi acuruza kuko hari uwo yabonye wacuruzaga bikagenda neza umuririmbyi uririmba aririmba kubera ko hari umuntu wamuha inspiration zo kuririmba n'undi muntu wese uzagira ikibazo mu buzima azamenya uko abyitwaramo bitewe n'uburyo nawe wabyitwaye umuntu bitewe n'uburyo yabimenye ubwo nibwo buzima tubaho ku isi so feel free to talk. Okay. Ubwo nageze muri Kongo rero umusaza aranyakira na urumva navuye muri mu Rwanda mitanjya mu mujyi wa Goma nabwo njye nkunda kujya mu byaro cyane kize mu mujyi wa Goma yakoreraga ahantu bita Uvira arambwira ngo nta musore nimburu umusore ugifite imbaraga nicyo gihe cyawe cyo kwishaka so ngwino nsanga hangamwe reka gakino naraje naragenda musanga aho bita Uvira muri Sud Kivu aranyakira arambwira ati rero washitse kandi akazi nkorura kazi n'igisirikare ubwo tugiye gukora gisirikare sasa ubwo nimba wageze mu gisirikare uri muri famille militaire ubwo hanga hano ikigiye gukorwa ni igisirikare kandi fight kugeza igihe uri buze kugera ku ntsinzi ubwo ntabwo nashatse kuvuga ko namenye gutwara imodoka uko nabyize urwo rugendo rwose nakoze mva muri Congo mu Rwanda muri Kenya aho nari nzi gutwara imodoka nari mbizi kabisa ni ibintu nari nzi so mageze hariya umusaza arambwira ati okay ahangaha ngiye imodoka so iyo modoka ari ya gisirikare arambwira ati hari mission ziba zikenewe ko twoherezamo abasivili ubwo uzajya uzijyamo izo tudashaka ko hagaragaramo inzego za gisirikare uzajya uzijyamo izi tureba tuzijyemo okay ako kazi naragakoze ntago kuva uri umuntu uri umusivili uri umukwaferi umusivili usanzwe sivile none yinjiye mu buzima bwa gisirikare vi militaire then usabwe ko direct ugiye kwitutangira kujya kuri mission bro burahari icyo yarambonyemo nyine kwa aranzi nabwo njya ntinya mu buzima mfa kuba nzi ko hari ahantu ngiye hari ikintu ngiye gukuramo haba hameze gute nabwo ntinya kujyayo kandi ndumva na mission ya mbere banumye umumayimayi yitwaga Kasatuka yarakenewe ariko icyo gihe nabwo nagomba kugenda mu modoka ya gisirikare nagomba kugenda mu modoka noneho ya gisivile hari imodoka yitwaga Salfa ni Salfa ni Salfa yes iyo modoka niyo nahawe mabwa n'abasirikare babiri ariko ku buryo njyewe ndibuze kugera hahantu wa muntu akanyisangamo okay mu mashuri nize psychologie so muri make ndo mu psychologie so kugira ngo nisanishe n'umuntu biri biroroshye n'urumogi nge na kugira waba n'umutasi in fact uri urumutasi already yes nicyo kintu nyine urumva nicyo ntago nashatse kubivuga neza ariko urumva nicyo nari mpamagariwe muri aho hamaze nicyo rutangiye gukora muri Congo wa muntu rero namugezeho Kasatuka namugezeho kuva Uvira kuhagera na hantu bita Mboko uburi kugiyo za Misisi ya ubwo mugeraho turaganira mission ya mbere ubwo natangiye akazi turaganira ndamuganiriza aranyumva ananyisangamo ndisanisha koko bro mission narayishoboye naranamuzanye kabisa naramuzanye ubwo iyo ni mission ya mbere ndayirangije ubwo mbaye noneho un vrai militaire vrai militaire umusirikare utarigeze ukora ikosi utararikoze na rimwe ariko utsinze mission ya mbere w'umusirikare ubwo izindi mission zagiye zikomeza kuba ntago zo ntago nazivugaho cyane ariko zagiye ziba nkagenda nkajya hitwa za Minembwe
nkajya mu baflero ahantu bita mu za plaine na hantu plaine de la Ruzizi. Urumva nyine nahise mbivamo bro, nahise mbivamo ko natangiye kugira ubwoba, nangira kumva ko ninjiye mu bintu bitari ibyanjye. Ya ntago byari umuhamagaro wawe kabisa, ko mu gisirikare haberamo ibintu byinshi bro. Ya ubwo nabivuyemo ndavuga nti okay, mu mafaranga make ya mbonyemo reka nzi nyakoremo business. Ubwo natangiye business yo kwambukiranya umupaka kuva muri Congo kuza Bujumbura. Ubwo navanaga inzoga bita Amstel nkayizana muri Congo na FT bakadepo. Mbona n'isoko nyuma yaho ko umusaza arakomeje ntacyo atakoze, yarafayitinze kugeza ubwo mbonye n'inzira yo kugemura Bukavu. Ubwo buzima mbubamo amafaranga yarimo araboneka kabisa, byari bimeze neza. Ubwo igihe kigeze habaho mitation yo kumita abasirikare, ubwo umusaza yisanga bamusubije muri North Kivu. Kandi mu buzima bwanjye mfa kuba nateye intambwe nagiye kugira nsubire inyuma birangora. Nabitekereje ko none nkatekereza ya power nari mfite mwa hariya muri Uvira mwa kare gace, umuntu nasaga nkaho ari we nkingi yanjye aragiye. Ngo nari muri bwa buzima bwo kuva mu modoka mfite ama escort, kuva mu rugo mfite ama escort naba ngiye kugura amayinite, kujya mu Burundi naraherekezwaga kugera ku mupaka imodoka ikagaruka, navayo n'ubundi imodoka ya gisirikare ikaza kumfata ku mupaka, kandi ndi muri business. None numvishe umusaza bakoze mitation aye, numva ko ibintu bihindutse. Kandi burya abantu bose dukunda ishema, dukunda sinzi ko nabivuga, dukunda icyubahiro no gutinywa. Yes. Aha, okay, urakoze ubivuze neza mu Kinyarwanda. Ubwo aho ngaho sasa niho nahise nekereza inzira ya Zambia sasa. Ubwo ndi Uvira nakoraga business yo kuva mu Burundi na Congo. Ubwo ntekereje sasa gukomeza kujya imbere aho kugira ngo nsubire inyuma. Gutekereza kuza muri Zambia, hari umuntu wawe waragwaye ilike cyangwa ujya kuza muri wowe gusa? Of course, umuntu yarahari, mfite umukuze uri USA. So yarambiye nkawe nk'umukongomani ushobora kuba wagera hano byoroshye, kugera muri USA. Yes. Wahagera byoroshye, ikigusaba ni uguhaguruka aho ngaho gusa ugafata risike zo kuba wajya wanyura gutya na gutya nyine inzira runaka. Izo nzira nizo dushaka kumenya. Iyo nzira rero na indi yarambwiye nizo twite inzira z'imisaraba kuri benshi cyane kuri Kongomani. Urumva hagati yo kuva muri Congo no kugera muri USA nk'umuntu udafite passport, mu byibuke nk'umuntu kandi ushaka kugerayo, haraho nagombaga kuba naca. So on which bishatse kuvuga ko none munsi you are waiting to go in USA. Yes. Nicyo kintu urwanirira no kujya muri Amerika. Let's go, tukomeze. Ubwo nagombaga kuba impunzi first, kandi mfite amafaranga yanjye, nari ndi gukora business mu byibuke. Ubwo byansabaga kuva muri Congo nkaza muri iki gihugu Zambia nkaba impunzi, kandi connection nyihawe n'umuntu uri USA utari hano. Wow. Ubwo ni njye wagombaga kwishakamo ukuntu ngera hariya. Nawe narubwo yari yaranahanyuze. Hawe yaguhaye gusa ikintu arakubwira ati nyura hangaha then. Okay. Wowe ubwa urabyimenyera. Okay. Nahise njya kuri Google rero. Ndagugolinga ndeba inzira neza kuyo yamvana muri Congo hano ndi ikangeza muri Zambia. Ubwo nabonye ko igishoboka ari ukurira ubwato, ariko ngiye gukatisha itike y'ubwato captain naramuganirije ndamubwira ati ngiye kujya muri Zambia, ariko Zambia nshaka kugerayo ndi impunzi. Arambwira ati ibyo nibyo abantu ntwara 90% bari impunzi. Ni urugendo rwabo kabisa. So ubwo wowe igisaba ni amafaranga runaka, byasabaga amadolari 200 hatariho tike.
kugira ngo banshire kuri liste nyine y'abantu bahunze ngo narayafashe ndayamuhereza nshira kuri liste nta nubwo byagoranye kunurira ubwato bwangije ahantu bita Pulungu oya nabwo nabwuririye muri Congo exactly nabwuririye mu Burundi ubwo bwato buranzana duca Tanzania Kigoma turyoshaho gakeya tuva Tanzania turakomeza ubungeza ahantu bita Pulungu impunzi iryoshye yes naranageze bro baranga baravuga ati wowe naguriyo nabwira ati ari kubundi mu makanya gute ko ndi munzi ubundi bari kurasa baka mu mateka bagato urusasu rugatoranya ubyibushye nunanutse nje nabwo nahunze nza bagwa kanyaga kubera ko uko nagaragaraga niko navuye umuntu uvuye mu mafaranga nifunze amazi nibiki nibiki yewana n'umuntu ugiye kurira indege ndabwira ati ntabwo tuzabazwa imana niza harimo byinshi twagiye tubeshya ariko narabajijwe hari haboro imunzi tawe ari kubundi ikintu nabatsindishye ni kimwe nabwira ati ari kubundi duhagararanye nawe impunzi ninde ntabwo wayimenya no se hari isura yanditseho umuntu kagomba kuba impunzi hari uwahunze amasasu byanyabyo hari uwahunze inzara hari uwahunze urugo so njyewe njye nabwo nahunze inzara nahunze isasu nahigwaga ibyo mutabasha kumenya nona ahubwo ngize amahirwe mbagezemo muri abantu bazima ngwe muba mu maboko mazima ubwo uwo mwanya ni migration yatwakiriye mu migration y'iki gihugu ubwo badushikiriza ku mupaka kuri Pulungu mupaka wa Congo na Zambia yes ubwo batubazaga ni immigration ubwo badushikiriza abo mfairs yes ubwo hari ya Pulungu hari transit center hari TC ya UN UNHCR yes camp ariko ni transit ubwo barabafata mwamara kuba umubare runaka guhera kuri 80 ku miryango 80 kugera ku 100 imodoka ziva Lusaka zikajya kubafata harazibajyana noneho mu nkambi nyirizina ko twarahabaye ariko ubuzima nago bwari bworoshye bro haraho niho nageze nibaza igitumye nza numva nakwisubiraho bidashoboka nisubire mu buzima nari mvuyemo usabwo buzima nabunyuzemo nisanisha namo nabantu bamwe na bamwe turamenyana makura no muryango igihe kiragera nyuma ya mezi abiri UN irazira dufata batuzana muri camp nyirizina ahantu bita Maheba turahaba batuhereza ibyangombwa nyine turi munsi wari umwana w'umukorneri muri Congo ntacyo azakimufite nacyo mfite escort ubaye munsi ndabyibuka icyo gihe n'umusaza naramuhamagaye ngeze muri ubwo buzima arambwira ngo ni woho wijyanye so kugira ugaruke nimba bishoboka ngiye guhereza captain amafaranga ku buryo atara kugera mu ntoki mubona ugeza ibindi tuzabivugana wageza ndavuga ni na musaza usubira inyuma ndakomeje ko nisangaga n'ubundi atari ngira uko babarangiye nyine muri ubwo buzima ni benshi so mu nkambi nabayemo nitwe impunzi kandi ndiyo kabisa byangombwa biranga impunzi ndabifite ubwo nibuka cya kintu cyo nubundi cyo gukomeza kugenda Yesu nabwo azadusanga mu nkambi atubwiye ngo tumutegerereze mu mugwa ntacyo wazumbwiye abagano n'akabapagani bro nanjye umbe Yesu yavuze iki muzanegerereze mu mugwa nahandi ni Lusaka bro okay nahise ewana mbitekerezaho bidatinze kandi none aho haboro okay ndi urumva ko nakoraga business hari ama banki ari international hari udufaranga duke ariko turi urumva mu nkambi na banki ari kandi nabwo ndagira access yo ku in fact ubundi munzigira bank account uravuga iki musaza ubwo ndi mu nkambi natike none nari mfite kandi ngomba kujya Lusaka ndacyeka hari ubwo nahise menya mageze naje kumenya ko hari umutipe uri hano muri Lusaka tuziranye
yitwa Maxwell. Twaravuganya nyimira akazanyakira. Maxwell big up. Kwakira kwakirumzaza. Anyemera akazanyakira ariko natike nyine yanyohereza. Ubwo nyiriyo nubundi tutara ndi gutekereza ikintu ngiye kujya muri Rusaka na connection mfite yo. Ndamubaza ebana Maxwell ntabwo wamuza no mutipe umwe wenda maguruke hano nzu umuntu ushobora kuba nagiraho ngaho kariyeri yange urayize no kogosha ahantu ngeze hose na muntu wandangira atari umutipe witwa Montana Eric big salute arambira ati hari umutipe witwa Montana Eric ni inzobere muri ibyo bintu kabisa kandi ni umwana mwiza azakwakira urumva navuye mu ngambi mfite connection ebyiri noneho direct urumva kugera mu hano nago byari kongora nago byari kongora n'ubundi uvuye mu ngambi byange yo kunda nagurishije kugira mbonetike amasafuriya bampaye ikiringiti ngurisha ihema yes niyo bishoboka n'inzu n'akazuba bari banyubakiye nari kugatanga ariko se bakagurisha ndi aborombe mbonye motike ingeza muri Lusaka sasa naraje nyigera Heroes Eric Maxwell baranyakiriye kabisa nabasanze Heroes ntabwo nari maze ariko barambiye imodoka ikuza nayo gushitse Heroes sanze abatipe banyaki banyiteguye turagenda banyakiriza insima musaza kaunga so mungambi ntago yigeka kaunga ni umva none ko aricyo nge nari mvuye mu ngambi nzi ko ngiye mu mujyi ngiye kubona ibintu ugiye kubona ibintu yari nyishe bro nge nari so mungambi wabaze wamaze igikingano ne hamaze amezi atandatu ashira arindwe atandatu ushize habiri nayo nayo namaze polungu ndumva umunane nari nyamaze mu nzira ndimo ndaza bro nagezemo hano ba Eric baranyakira na Maxwell namaze ukwezi kumwe ndi kwiadapta nyuma y'ukwezi kumwe ahise mbona salo none humva amahirwe y'umusaza salo nayinjiyemo bamereza amafaranga ukuntu avance ariko byari byakozwe na Eric amafaranga barayamereza yaruye kuguramo kamatless kujya gukodesha inzu inzu nakodesheje ya mbere ni filime inzu nakodesheje ya mbere yari inzu nini ariko nyirayo ayikodesha nawe ayibamo ubwo buri wese yinjiraga mu cyumba ukodesha icyumba kimwe muri iyo nzu ubuzima hari yemerewe kugera umuntu umwe koleje no ma ubwo muri iyo nzu hari yemerewe kujyamo wenyine ni njyewe n'umuntu umwe nizeye w'inshuti yanjye ubwo inshuti muri icyo gihe nari mfite iri close Eric ni Eric niwe wenyine wageraga ku buryo yazaga kundeba ari kumwe n'abandi bantu yahagararaga hakuryo akababesha besha kandi akangiraho ubwo buzima nabo bayemo bw'igikwafere ariko nibuka ko mfite umuhamagaro wanjye mfite ikintu nkunda ukwafere nabukoze ngira ngo nshake ukuntu nabonamo ibyangombwa nashakaga yari perimi so ntabwo byari byoroshye kugira mbe nabona amafaranga byoroshye yo kuba nabona permis license ariko Imana yarabikoze muri bwa bukwafere nakoraga muri Rusaka nza kubonamo ibyangombwa nyimara kubibona ntabwo natinze muri go cyangwa kakazi ngo ngatindemo cyane nahise mbona akazi katari kabi akazi keza mbona imodoka kabisa nkorera kampani kandi kampani yarizwi ubwo ndakora kabisa ibintu bigenda neza kugeza ubu ngubu ndi wa musore okay reka nze mvuge nshobora kuba ndi umwe mu ba role model b'abandi basore wow muri Rusaka wow yes wow. Ari abasore benshi duhura abasore nange ndimo na urimo ndi role model wawe bro yeah anyway kuko nshobora kuba narasanze hari abasore bamaze imyaka itanu ariko eba nari babandi ugisanga n'ubundi ubuzima naho bwa lifestyle have never changed yes yeah ariko mu gihe gitoya namaze bitewe n'imyumvire nari mfite no gufightinga n'Imana ariko yarabikoze bro mbayeho neza kabisa
nimba se ndi wa mu ntago nyiri local driver ndimba ndi wa mu chauffeur ushobora kuba wahamagarwa kandi simbe nahamagarwa n'umuntu ni modoka iri private nkaba nahamagarwa na company izwi bakansaba ko twagira n'amasezerano kugira ngo bakorere yes akaba ari njye ubyanga cyaro umugongomani yeah eh urumva umugongomani cyaro domina yes ko byagenda kose haraho imana yambanye naho ingejije kandi ubuzima nago bumeze nabe ariko ikintu kimereza inspiration naho navuye so tukira aho ngaho ndagira ko ndumva ikigano cyacu kitazigira kirangira uvuza kantu keza cyane uravuze ngo uri role model waba ushobora kuba ntago byemeje ariko uravuze ngo ushobora kuba uri role model w'abasore benshi bari mu mugi wa Lusaka yes cyangwa se no hanze yawe yes okay go none John ndumva ikigano cyacu kitazarangira kanya histoire ziracyaza ni nyinshi cyane ariko nagira ngo tukira aho ngaho ugerageza kutugereranyiriza John uri mu Rusaka uno munsi na John wari uri muri Kenya na John wo muri Congo na John wo mu Rwanda kuko urumva hari aba John bane at the same time kugeza kakanya ni uwuhe John wumva wishimiye uno munsi bro nagombaga kwishimira John wari uri muri Congo bitewe n'ubuzima nari ndimo yes ariko nanone ubuzima nari ndimo bwari bwa buzima butari ku mikerekezo cyo kuba umugabo kuko icyo bwanyerekaga ni ukuba uwo ndi wo mwanya mfite icyubahiro ariko nkibagiza ko ejo nshobora kuba nabaye undi muntu urumva bidashobora kuba nyiri wa wundi kandi none ubuzima nari ndimo bwanyerekezaga mu kwirata kwiyemera ariko mu kwishimira byanyabyo ubu nishimiye ubuzima bwa John w'uyu munsi wow that's good yes kuko ubu nta kibazo nihe nama wagira umusore uri mu Rwanda no munsi wumva inzozi ze ari kujya hanze y'u Rwanda cyangwa se kuba mu diaspora uyu munsi cyangwa se akaba ari muri Congo reka turebe kubanza cyane mu Rwanda umusore waba uri mu gihugu muri pays natif yiwe wiyumvamo ko yifuza kuba yasohoka igihugu kujya gushaka ubuzima kujya irote nihe nama wamugira aka kanya so inama nagira nk'umusore uri muri Congo cyangwa se mu Rwanda ubwo ari mu gihugu cye cyo yavukiyemo ida n'u Burundi cyangwa se u Burundi yes burya yuri umusore utari wagira urugo uko byagenda kose ugomba kwishiramo ikintu cyo uko ari wowe muryango wejo niba uri umusore nyine uri umusore ugomba kwishakamo cya kintu cyuko ari wowe nimba izina rya papa wawe ryarubatswe rizavaho ube wowe okay sinamugira inama yo kuba namubwira ngo vahuri uzahondi kuko buri wese afite icyerekezo cyiwe cy'ubuzima yes ariko nge namubwira aha nari uyu munsi nimba ari kubona hari icyo ari gukora gishobora kuba cya hari cyo cyamugezaho agira igitekerezo cyo kumva ko agomba guhindura amateka y'umuryango we cyangwa se amateka y'icyo ari cyo uyu munsi ariko akayerekeza amateka mazima kubaka umuryango wejo kuko ni generation iriho Hari igomba kuyisimbura. Noneho we yiyumvishe ko agomba kuza muri ya generation izasimbura iriho kandi akayibamo neza. Urakoze cyane. Yes. John azaba ari muntu ki mu myaka 5 iri imbere. Uko bitekereza wowe? John mu myaka 5 iri imbere. Agomba kuba ari wa muntu ahantu hose uri ugomba gutega taxi voiture cyangwa se nimba utega moto ukayibwira ko ngomba guhagarara kwa John akaba hazwi nkuko mu Rwanda birazwi kuvuga ngo mungeze kwa Kabuga umuntu nuwaje mu muhanda uwo munsi agomba kuhakugeza kandi mu myaka 5 iri imbere John agomba kuba ari umupapa ufite urugo birumvikana abana n'umugore kandi umuryango mwiza cyane urakoze cyane koze nawe hanyuma John uri umukristo so far
yandi umukristo ese wemera ko turi mu bihe bya nyuma rero ibyo bintu nago nabyemeza cyane kuko ibihe bya nyuma ubwo bibaho uko habayeho n'ibihe bya mbere so ari ibihe bya mbere nago nari imari so nibyo bya nyuma nago navuga ngo ibyo bihe bya nyuma birahari gusa nago mbizi icyo nzi cyo nuko mari nuko no munsi urahari ndahari kandi ugomba kubaho ubuzima bwo no munsi nubwihe nibyo bihe nibiza nshobora nimba ari nibya nyuma gusa ibyo bya nyuma bizaza gute nago ibyo biboro bizaba okay nago ibyo biboro bizaba okay John by the way urakoze cyane kubwo ikiganiro cyawe ndetse nimba hari nicyo abafana bifuza kubaza John haba ku nama ndetse n'ikindi mufite uburenganzira bwo kujya down muri comment hasi muga commentinga mukandikaho ikibazo twabariza John mu wenda mu kiganiro gitaha ikindi kintu wakwifuza kumenya inama wamugira cyangwa buri kimwe cyose icyo nabamenyesha cyo nuko igihe icyo ari cyo cyose ugihumeka igihe icyo ari cyo cyose ugituye mu isi igihe icyo ari cyo cyose ubuzima burimo buragenda ntucike intege work hard ibintu birahinduka John uyu munsi uri mu rusaka iyi televiziyo za Onda TV ndahamya neza kwikurikirwa n'abantu benshi cyane muri business ukora uyu ni umwanya wawe kuba wayamamaza n'abatarayibona n'abatarayimenya bakayikurikirana okay muri business nkora rero nkora business ni yo gucuruza liqueur yes yeah so nkora deal y'inzoga liqueur especially liqueur gusa n'amasiders akenshi ndabikora so nimba uri mu rusaka uri umucuruzi cyangwa se ushaka gucuruza liqueur John arahari nk'umuntu wifitemo experience ahariho hose iva ituruka wangana tukagira ibyo twakora kabisa kandi byagenda neza urakoze cyane John urakoze inyuma y'ibibazo buri gihe haba hari ibisubizo inyuma y'umwijima nibwo umucyuza nimba ufite ikibazo niba wumva ari ikikuremereye uno munsi menya neza ko nta joro ridacya kandi ibintu birahinduka uno munsi ushobora kuba ufite ikibazo ejo ukaba ari wowe igisubizo ubuzima bwa John urugendo rwe bikubere example yuko utagomba gucika intege niba kandi wifuza hari icyo ukeneye mu byo yavuze don't hesitate ushobora kumuhamagara turaza gushyira contact hasi ushobora kumuhamagara mukaba mwaganira akaba yakugira inama kuri business ya liqueur akaba yagufasha kubona aho urangura byoroshye akaba yagufasha kubona ama connection kuko niko kazi kiwe mwakoze cyane rero gukomeza gukurikirana za Wanda TV ibiganiro byo biracyaza ubuhamya buracyaza nimba utarakora subscribe please wicikwa genda hari hasi ukore subscribe nurangiza ukande ukazogera gahari k'umutuku uraba utaninze on notification ku buryo ikiganiro cyose twa upload inzu uzajya ukibona ikindi kandi sharinga abantu babone ibi biganiro